Izi nzira rero ebyiri ni zo abantu bakoresha bajya ikuzimu kuzana amafaranga. Abantu benshi cyane rero bajya baduha ubuhamya bw'ukuntu bagiye ikuzimu bakagenda bakazana amafaranga. Cyane cyane rero hari umwe wagiye ikuzimu akoresheje amagi y'amahuri y'inkurakura. Amagi y'amahuri y'inkurakura. Aya magi y'amahuri ubundi ufata amagi atatu ukajya ku nyanja ugafata ingata ugafata ya magi atatu ukayarambika hejuru y'ingata ubundi ugasaba umwami w'inyanja Mayimuna ukamusaba kagufungurira amarembo ugahura na Mwenyemari akaguha amafaranga. Ni ibintu byoroshye cyane ariko cyane cyane abantu benshi cyane isaha nziza ni saa cyenda za ninjoro babaga bari ku nyanja saa cyenda za ninjoro niho umwami w'inyanja Mayimuna yazamukaga agakingura amarembo akabasha gutanga amafaranga. Hari undi mwami rero bitabazaga iyo batahamagaraga Mayimuna bahamagaraga Madamu Samaki ariko abenshi nanone bagakoresha n'amagi amagi y'amahuri y'inkware nayo aba ari amagi atatu yo ni amagi ugendayo ukanaga mu nyanja unaga igi rya mbere mu nyanja ubwo bari hagati ya saa cyenda za ninjoro uhagaze ku nyanja ukanaga igi rya mbere mu nyanja ugahamagara umwami w'inyanja Madamu Samaki ukamubwira uti Madamu Samaki ndashaka kunkingurira amarembo y'ikuzimu nkabona na Mwenyemari ubundi nkazamukana amafaranga ukongera ukajugunya igi ry'irihuri ry'inkware ukongera ukajugunya rya kabiri ukavuga uti mwami w'inyanja Madamu Samaki ndashaka kumfungurira amarembo nkahura na Mwenyemari nkazamukana amafaranga ukongera ugafata igi ry'irihuri ukarinaga ariryo rya nyuma rya gatatu ukavuga uti mwami w'inyanja ndagusaba ngo nkingurire amarembo mpure na Mwenyemari nzamukana amafaranga. Ikuzimu rero na ikuzimu ubundi ikuzimu Satani ubwe aba yiseguye amadiyama aba yiseguye amabuye y'agaciro yiseguye amadiyama yiseguye amazahabu nibwo butunze abafite ikuzimu kandi none n'amafaranga yose akorerwa ku isi yaba ari amafaranga y'amanyarwanda yaba ari amafaranga y'amadolari yaba ari amafaranga y'amanyamerika amafaranga y'abashinwa amafaranga y'abongereza y'abadage ay'uburusiya amafaranga yose Satani aba yiseguye kuko Satani waba afite uruganda ikuzimu rukora amafaranga. Satani rero amafaranga arayagira ariko nanone hari kondisiyo aguha ntago ari ugupfa kukubwira ngo ngakira gusa ndaguhaye ngakira ngo tware hari kondisiyo aguha hari igihe ahita akubwira ati ngiye kuguha amafaranga ariko umwana wawe w'imfura arapfa cyangwa se akakubwira Satani ati ngiye kuguha amafaranga umwa bucura bwawe arapfa rwose hari inshingano wenda utumva mvuga ngo ikuzimu Satani agira kondisiyo ze ntago wowe uzamanuka ngo ujye kwa Satani ugende uyura amafaranga gusa urumva bishoboka koko wowe wapfa kwiyumvishamo ngo ndamanutse ndagiye ngiye kuyura amafaranga ntago bishoboka niba ugiye gutora amafaranga kwa Satani nawe hari ibintu ari bugutegeke ntago ari ukugenda ngo umanukane imifuka irindwi umanukane imifuka icumi ugende wikorere upakire mu mifuka ngo uzamukane mbere yo gupakira amafaranga agomba kubanza akaguha kondisiyo. Indi kondisiyo rero Satani aguha Satani arakubwira ati ngiye kuguha amafaranga uzubaka amataje ariko ntago uzayabamo ukamwikiriza uti yego ubwo bari kondisiyo ubwo nimo kukubwira kondisiyo zagiye zibaho ku bantu bagiye bavayo hari kondisiyo nyina gushyiramo ariko ntago iyo kondisiyo ugomba kuyemera uko byagenda kose. Satani rero arongera akagushyira mu yindi kondisiyo akakubwira ati ngiye kuguha amafaranga uzajya wambara ibicocero ntago uzambara imyenda myiza ukabyemera akayaguha ngiye kuguha amafaranga ariko ntago uzigera wambara inkweto uzajya ugendesha ibirenge
Satani akakubwira ati ngiye kuguha amafaranga ariko ndakugira inkone ntuzongera kurongora. Ubwo rero wari uzi ko uzamanukana umufuka ukagenda ukayora, uzamanukana umufuka ukagenda ukagera ikuzimu, ugatwara amafaranga ukabiyora ukaza wirukanka. Ntago ari ukugenda ngo ikuzimu ngo ufashe amafaranga gusa, ngo uraje ku isi gusa ngo uyikoreye ibyo ushaka. Ugomba kugira kondisiyo aguha. Hari nubwo Satani akubwira ati urampa ubugingo bwawe, ubugingo bwawe, roho yawe urayigurisha kuri Satani. Yego, ukayigurisha ko ugurishije roho yawe kuri Satani yuko ugiye kubona amafaranga. Hari nubwo Satani akubwira ati urampa icyo ukunda, uratamba icyo ukunda. Ubwo simbizi, hari igihe ushobora kuba ukunda mama wawe agahita apfa, hari nubwo ushobora kuba ukunda papa wawe agahita apfa. Okay, ni kondisiyo nyinshi cyane rero Satani ashyiramo abantu. Izi kondisiyo rero, hari kondisiyo Satani agushyiramo akakubwira ati wowe niba ugiye kuntwarira amafaranga yanjye, izi kondisiyo nuramuka uzirenzeho, twumvikanye, nimba nkubwiye ko utazongera kurongora ndaguha amafaranga yose ushaka ariko ntuzongera kurongora. Iyo rero wishe rya sezerano ukarongora, za ndege zirashya, y'amataje wubatse arashya, ibintu byose wabonye bihita biyenga bikaba umuyonga. Nihandi uzumva ngo indege yahiye, uzumva ngo amataje yahiye, ibintu byose byo mu nzu byahiye. Ni ukuvuga ngo amafaranga Satani yemera kuyaguha ariko iyo urenze ku isezerano, Satani aranakwica n'ibintu byose bigashya bikaba umuyonga. Haba hari amasezerano menshi cyane rero Satani agenda aha abantu, ni menshi kuko Satani we agira inshingano kandi akagira n'amabwiriza agenderaho. Ariko hano hari umukecuru, muze kumuhamagara kuri nimero ye abafashe. Niwe ukunda kujyana abantu ikuzimu bakajya kuzana amafaranga. Hari nimero za mukecuru za 0 7 0 4 4 26, 0 7 2 4 4 6 2 6 6. Cyangwa se ukaba wanahamagara n'umuturanyi we, nimero ye ni 0 7 9 8 6 9 2 6 5 6. 0 7 9 8 6 9 2 6 5 6. Reka nsubirimo iyi nimero 0 7 9 8 6 9 2 6 5 6. Cyangwa se 0 7 2 8 6 3 8. Subiremo itigo ya nyuma 0 7 2 8 6 3 8. Ntabwo ari ibyo mukecuru akora rero. Mukecuru agaruza ibyibwe. Iyo bakwibye ibintu yohereza inzuki zikabigarura, cyangwa kohereza inzoka ibyo bintu bakwibye bikagaruka. Niyo ibyo bintu byaba bimaze, niyo byaba bimaze ibyumweru bitanu, niyo byaba bimaze imyaka itatu, mukecuru yohereza inzoka cyangwa kohereza inzuki zikagenda zikabigarura. Mukecuru rero ntabwo ari ibyo akora gusa, avura uburemba, avura ubugumba, avura indwara z'amarozi y'amategano. Mukecuru avura indwara nka mibe, terekomunasi, teniya, kanseri, diyabete n'ibindi birwara bikomeye cyane bya pararize. Mukecuru rero avura n'amarozi y'amategano, amarozi y'amahuherano. Mukecuru rero izindi ndwara avura, atanga umuti w'urukundo, nk'umuntu yarakwanze ukagenda ugakoresha uwo muti w'urukundo. Atanga umuti wo kubona akazi, atanga umuti ku bakobwa bagakora ubukwe. Mukecuru atanga umuti w'akazi ukazamurwa mu ntera, atanga umuti ugakora, atanga n'umuti w'ubucuruzi ugenda ukanyanyageza aho ucuruza, abakiriya bakaza birukanka ari benshi bakagura. Mukecuru rero atanga umuti, urumva, atanga umuti ku buryo ibyo ukora byose bigenda neza. Muhamagare kuri izo nimero rero mukecuru agufashe. Sawa, murakoze mukecuru azabafashamo. Hamagare kuri izo nimero nkubwiye haruguru aho ngaho, mukecuru azahita abigufashamo kandi bigende neza.